Nta kibazo. Noneho ngiye nzabikora, ariko nawe kugira ngo umenye ko muzambikira ibanga mutazamvamo, hari icyo nshaka. Ibiki se? Eh? Ibiki? Mva nawe urasubwira umwana we. Namufungiye amatara, amazi n'amashanyarazi. Buriya rwose mu buriri arara yigaragura nk'uribwa n'imbaraga kubera reba niyo yankubita nk'umukubita nk'uwica umubu. Ibyo rero byose ndumva ari we ugomba kubyegukana. Okay. Kandi utuze rwose bizajya biba mu ibanga, sibyo? Mbabarire, ntuzabaneze n'ukuri, mbabarire. Riri, uzi iyo uza kuba ari wowe wabyaye Nyirankotsa? Akaba ari we Riri se? Oya, si ukuvuga ngo akaba ari we Riri, byibura ndashaka kuvuga akaba ari we mbana nawe. Nshaka kuzajya ngutetesha, urumva? Ngutetesha ku buryo bushoboka bwose. None se Riri, ko dufite umwanya tuwukoreshe se? Umwanya se dukora iki? Izo gahunda nkubwiye, mva nyine nkubwiye. Nose numva ibyo ngiye kugukorera, ndashaka ko nyine njye nawe duhana igihango nyacyo cy'urukundo, ku buryo ibibazo nagize bya Nyirankotsa bya nyoko, urumva, ubinyomora nanjye ngakomora ibindi byose. Use koko mama se? Humura rwose turabikora neza, nta kintu. None urabyemeye se? None naragutindeye, si wumva ahubwo shasha ugira no mu gatuza hameze gutya sha. Sharire.